akaririmbo bakita Najua ndabizi by Bahati and Viviane. Waramvukiye wavutse uruwanjye nduwawe ndabizi, wavutse uruwanjye ndabizi, wavutse uruwanjye nge nduwawe ndabizi. Nguhe iki se kugira ngo utazagenda mukunzi? Usatuye umutima wanjye niwe wawusangamo ndabizi, nta wundi nkunda ndabizi. Mu ntege nke zanjye zose ni wowe nkunda ndabizi, uwundi wari we wese yabata igihe. Ndabizi, ndabizi, ndabizi yuko ukiri wenyine mukunzi. Ndabizi, Najua ndabizi, ndabizi rwose ko ukiri wenyine. Nahoze ntekereza nkaho twaba turi mu bukwe, nimba uzi ibyo ndimo ntekereza ndeba mu maso. Fata isezerano ryanjye ko ngukunda kandi ko ari ukugeza gupfa. Fata ifoto ya maze uyipostinge ubabwire yuko uri uwanjye. Mukunzi ndashaka kukwishyingira, nawe mbwira ngo ndabyemeye. Ibi ni byo ngutekerezaho, urukundo rwanjye ni urw'ukuri. Ndabizi, ndabizi, ndabizi Najua, ndabizi yuko uri umwe. Ndabizi, ndabizi, ndabizi mukunzi uracyari wenyine. Mukunzi ngaho reba ibintu wankoreye, nta wundi mugabo wankunda nk'uko ubikora. So icyiza rero nkomeza, ngwino bishyiremo n'amafaranga kuko urabikwiye. Umva iri joro ndashaka ko umfumbata, wikirukanka, bikore nk'umugabo n'umugore, tuza. Mukunzi ndashaka kugushaka, nawe mbwira ko uzabyemera. Ibi ni byo ngutekerezaho, urukundo rwanjye ni urw'ukuri. Ndabizi, ndabizi, ndabizi mukunzi, ndabizi ko ukiri wenyine. Ndabizi, ndabizi Najua, ndabizi mukunzi uracyari wenyine. Akaririmbo kari Najua by Bahati and Viviane. Mwibutsa gukora subscribe kugira ngo ukomeze kubona indirimbo nyinshi kandi zisobanuye mu Kiswahili.